8:08 isaha y'i Paris n'ahandi mu Burayi bwo hagati, saa 4 z'ijoro n'iminota 8 isaha ya Kigali no mu baturanyi bamwe na bamwe mu Burundi. Kuri uno wa kane tariki 21 Ukuboza umwaka wa 2017 tugiye gukomeza gusesengura impamvu ubutegetsi bw'abahutu butarengeje imyaka 32. Muri iki kiganiro mukaba muri kumwe nanjye Joseph Mugambe. Ndabashuje kandi mbifuriza Noheli nziza, dore ko hasigaye iminsi ine gusa kugira ngo umunsi w'ivuka rya Yezu ugere. Muri kino kiganiro muri kumwe kandi na Bwana Eugene Ndahayo, umwe mu bagize komite nkuru y'ishyaka Ishakwe Rwanda Freedom Movement, akaba na vice perezida waryo. Eugene Ndahayo, niba uriho nyumva, nagira ngo ufate mikoro usuhuze abariho batwumva, inshuti za radiyo Ishakwe. Halo, Joseph uranyumva? Ndakumva neza. Komera cyane, ndagushuhuje. Uraho Joseph? Amakuru ni meza, usibye akabeho nyine kameze nabi, ariko ni igihe cyako. Naho ku bindi biragenda ku buryo busanzwe. Yego. Turagera Noheli rero. Hasigaje iminsi itabarirwa no ku kiganza kimwe no ku ntoki z'ikiganza kimwe. Iminsi mikuru irangiza umwaka iregereje. Ejo bundi ni Noheli, ejo bundi hakaba habaye ubunani. Yego. Nkatwe turi hanze nyine tugenda tumara imyaka tuhamaze, ugasanga itangiye kuba myinshi cyane. Ntibyo byoroshye nyine, ntabwo umuntu abiteganyije, ariko byose umuntu abishimira Imana no kuba umuntu akiriho. Ibyo byo da nuzu ya ndirimbo, buretse ejo bundi mu gihe cy'ubunani uzayumva nyine ya ndirimbo y'impara. Yego. Ntacyo twatanze. Umwaka urashize ntacyo twatanze. Nibyo. Uno munsi rero nagira ngo usuhuza abariho batwumva, unabifuriza umunsi mukuru wa Noheli, birumvikana, kugira ngo tubone gutangira ikiganiro. Urakoze. Nagira ngo nyine nsuhuze abakunze gukurikirana ikiganiro, nsuhuze baba abanyarwanda muri rusange, baba n'abarwanashyaka ba Rwanda Freedom Movement aho bari hose. Kandi nk'uko twari tumaze kubiganira nyine ko iminsi mikuru ya Noheli n'ubunani yegereje, mbifurize kuzagira Noheli nziza n'umwaka mushya muhire. Bazawurye uwo mwaka, ntuzabarye nk'uko bakunze kubivuga, kandi bazagire amahirwe menshi aruta ayo babonye muri uyu mwaka turimo kugenda turangiza. Ndagushimiye cyane, ngushimiye kandi mu mwanya w'abakunzi, mu ijwi ry'abakunzi ba radiyo Ishakwe, uko wemeye kugaruka ku kiganiro tumaze iminsi dukora, ukaba wemeye rwose kongera kutuganira ku mpamvu zatumye ubutegetsi bw'abahutu buhirima hashize imyaka 32 gusa. Twakomeje kugira ibibazo byinshi abantu batugejejeho, nawe hari ibyo bakugejejeho, hari ibyo wangejejeho nawe bikugezaho. Twakomeje kugira kandi n'ibitekerezo, ari abo babajije turabashimiye, ari abo bohereje ibitekerezo nabo turabashimiye cyane. Ubundi ikiganiro kiba kigamije kugira ngo habeho n'impaka, ibitabashe kumvikana neza tubitsindagire, dukore ku buryo byumvikana neza. Uri bugaruke rero nk'uko twabisezeranye ku ngingo zitaganiriweho bihagije mu biganiro bya mbere, unanzure ku mpamvu zikunze gushyirwa imbere ku birebana na Repubulika ya mbere. Ijambo rero ni ryawe muvandimwe Eugene Ndahayo, rwose muri iyi saha iri imbere usobanurire abo bose bifuza kumenya byinshi, abandi bifuza kugira ibisobanuro, ndetse tujye no ku mwanzuro, kuko ibyo bibazo ni ibibazo bizadusaba ibiganiro birebire, kandi tugomba birumvikana gutera indi ntambwe. Ijambo ni ryawe. Urakoze Joseph. Nanjye nagira ngo nshimire abantu bose bagiye bakurikirana ibiganiro tumaze iminsi tugirana,
bakagira ni haba ibibazo batubaza, haba n'inama batugira, cyangwa se ibisobanuro bindi bongeraho ku byo tuba twatanze. Nagira ngo rero abo bose mbashimire. Ariko iyo urebye ibyo abantu bagenda batubwira, baba ari ibyo batubwira, baba ari ibisobanuro babaza, usanga abenshi bakunze kwibanda cyane kuri za detayi, aho kwibanda ku cyo nakwita essence du problème, ni ukuvuga ku cyateye ibyo bibazo. Ugasanga nyine baragenda bahunga le problème de fond, bakazanamo ibintu by'inzangano hagati y'abanyarwanda, cyane cyane nka biriya bya regionalisme. Urazi ko twagiye tuvuga nko ku kibazo cy'ubukonde, abantu bakabifata nabi, ndetse bakavuga ko ngo dushaka kuzana ibibazo hagati y'Abakiga n'Abanyenduga. Ariko njye nagira ngo mbabwire ko ikibazo cy'ubukonde atari ikibazo cy'Abakiga n'Abanyenduga, ahubwo ni ikibazo cya incompatibilité, kutajyana hagati ya za institution républicaine n'imyitwarire nyine y'Abakonde n'abo bari kumwe, bari mu myanya ikomeye kubera ko bari ku isonga rya revolution yo muri 1959. Ntabwo ari ikibazo rero cy'Abakiga n'Abanyenduga nk'uko abantu bakunze kubivuga, ni ikibazo cy'iyo myumvire n'imyitwarire y'abantu, cyane cyane abantu bari bavuye nyine mu buhake, noneho bakabona hari ibintu bisa n'ubuhake birimo kugenda bikomeza, kandi twaravuye nyine muri cyami twaragiye muri repubulika. N'izindi rero derive zabaye cyane cyane hagati mu barwanashyaka ba MDR Parmehutu, inyinshi iyo uziseguye usanga zigiye ku kintu kimeze nk'irari ryo gushaka za privilege, nk'uko byahoze ku gihe cya cyami. Ugasanga hari abantu nyine bafite izo privilege kandi bitari ngombwa, bitajyanye n'amatwara ya revolution. Ugasanga rero ibyo bintu biragenda bikurura amakimbirane hagati y'abarwanashyaka, bamwe bavuga bati nibyo, murebe aho tuvuye, tugomba kwizirika umukanda tukareba uko twazamura igihugu, ahubwo ugasanga abandi bo bafite irari ryo gushaka nko gukira. Iyo ubirebye neza rero usanga iyo divergence de fond icishije ukubiri na za ideo za revolution yo muri 1959, nk'uko navuze, zari zishingiye ku kubohoza no kurengera inyungu za rubanda rugufi. Noneho ugasanga ubucuti hagati y'abantu n'inyungu za bamwe zishyirwa imbere y'izo za ideo za revolution. Rero mpamya ko iyo ariyo yabaye intandaro y'intege nke za Première République. Abenshi rero nyine nk'uko nabivuze, nuko natangiye mbivuga, mu bagiye babaza ibibazo, usanga basa n'abadashishikajwe no gushaka igisubizo ku cyatumye bigeraho mu gihe gito. Ugasanga ahubwo bashishikajwe n'uko za kirishe na propagande babyirukiyemo zikomeza kubagira ba nta makemwa. Usanga nyine mu by'ukuri, kubera ko mu gihe nyuma ya coup d'etat kuri Repubulika ya kabiri habayeho za propagande nyine zajustifiyaga coup d'etat, ugasanga nyine abantu izo propagande bazifashe mu mutwe, ugasanga nizo zabagumyemo, cyane cyane nyine ko wenda nabyo tuzabiganiraho mu biganiro bizaza igihe tuzaba dutangiye gusesengura ibyo kuri Deuxième République. Ubwo tuzabigarukaho nyine nka bya bindi uko yatangiye mu mvururu,
zatejwe mu by'ukuri ibyo ngibyo ntekereza ko wenda nta bantu bakibijyaho impaka, zatejwe n'abashakaga nyine n'abaje gukora kudeta. Ikindi nagira ngo wenda mvugeho ni uko ni ukwibutsa ko ibi biganiro twatangiye ari ibiganiro byo kubara amateka. Ntabwo twebwe tuvuga amateka uko yagenze ngo nk'uko abahistoriye bagenda babivuga, ahubwo ikiganiro cyacu ni cyo gusesengura isano riri hagati y'ibibazo byatumye nyine ubutegetsi bw'abahutu butaramba nk'uko cyami yarambye ikamara iriya myaka yose. Akaba ari nayo titre nyine twahaye ikiganiro cyacu. Nk'uko kandi nabisobanuye mu kiganiro cya mbere cyabaye ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa 11, impamvu nyamukuru zatumye nyine ubutegetsi bw'abahutu butaramba, navuze ko zishingiye kuri ideoloji kandi n'ubu ngubu ndacyabihamya. Abahutu nk'ubwoko nta ideoloji bahuza. Hari ibintu byadutse nyine iyo habaye ibibazo bavuga ko ari nyamwinshi cyangwa ko bageze mu Rwanda mbere y'abatutsi. Ibyo ngibyo rwose nta ideoloji irimo. Icyo gusa nemera kandi n'abanyarwanda benshi bemera ni uko revendication zo mu gihe cya za 59 zari zifite ishingiro koko, kuko cyami yari yarakandimije rubanda rugufi igizwe kenshi ahanini n'abahutu, ariko n'abatutsi bo mu cyaro nabo nyine bari bameze nk'abo bahutu, niyo mpamvu nabo bari muri iyo rubanda rugufi. Amahame ya revolution yo kubohora no kurengera inyungu za rubanda rugufi, abanyarwanda bose bakagira uburenganzira bureshya kandi busesuye ku gihugu cyabo muri demokarasi na repubulika, ni intambwe ikomeye. N'ubu ngubu muracyabibona FPR yakoze ibintu byinshi cyane, ariko ntago yari yageraho kuvuga ko repubulika ko ibikorwa bisa n'ibyo ku gihe cya cyami, ariko ntabwo bari bagera gutya ngo Kagame yerure avuga ati repubulika yazanwe n'abo bahutu nk'uko babivuga ntayo tugishaka, tugaruye cyane. Ibyo ngibyo ntabwo arageza aho ngaho, ariko nabyo nyine muzi menya mu kiganiro cya mbere twarabikomojeho. Impamvu nabyo atabikora nuko azi ko hagiyeho umwami atari we waba umwami, kubera ko abami nabyo uko bajyagaho bifite uko bikorwa. Donc navugaga kuri ayo mahame nyine. Icyaje kugaragara nyine nuko abantu uko iminsi yagendaga, uko imyaka yashiraga, bamwe mu bigishije bagaharanira n'ayo mahame ya revolution babaye aba mbere mu kuyatatira. Icyo ngicyo rero niho ibintu byaturutse byo kugira ngo abantu basubiranemo nyine n'impamvu n'uburyo bwo guhirika repubulika ya mbere nabwo bushoboke. Kuri repubulika ya mbere twabivuzeho koko, tuhamaze iminsi. Twagarutse cyane cyane ku kibazo cy'ubukonde nk'uko nari maze kubivuga. Hari n'ibindi bibazo abantu bagiye bavuga nyine ku makimbirane hagati y'abanyapolitike, aho ni naho abantu benshi bisitsa nyine bavuga bati ntago uvuga amatiku yari ari hagati y'abarwanashyaka ba MDR Parmehutu bakomoka i Gitarama, cyangwa se ngo uvuge ngo ukuntu Gitarama yari yarishize hejuru ugereranyije n'andi maprefegitura.
nyine ibi ngibyo ugasanga ari byo abantu bakunze kwibandaho. Nk'uko wavuze rero ko muri iki kiganiro tugiye kugera ku kwanzura nagira ngo turebe nyine ibintu bimwe na bimwe abantu bashobora kuba hari ibimenyetso natanze bamwe ntabwo hari ikibazo biranyaruka bigacikagurika ijwi ryawe, wareba ku byuma byawe ikiriho kibitera, biranyaruka bigacikagurika nubwo bidakabije ariko biranyaruka bigacikagurika. Okay, ubwo ndareba nditonda kurushaho, wenda navuge bukeya kugira ngo ntirukanka cyane kugira ngo ibintu birusheho kumvikana. Yego. Hari ibimenyetso nyine nagiye ntanga, reka mvuge nko ku kibazo cy'ubukonde, ntabwo nyitindaho icyo kibazo, no mu kiganiro gishize Sixbert yabigarutseho kandi nawe abivuga nk'uko nanjye mbivuga. Ni ikibazo cyabayeho, ntabwo ari ikibazo abantu bahimba. Ikimenyetso cya nyuma nagira ngo ntange kuri icyo kibazo ni nanone kiri muri ya raporo ya komisiyo y'abadepite 68, urayigaho cyane mu kiganiro gishize. Muri iyo raporo rero nko kuri prefegitura ya Ruhengeri baravuga ngo ni ibyanditse nsoma ngo ikibazo cy'ubukonde nacyo benshi barinubira ko kidakemurwa kandi gikurura ubuhake mu gihe cya demokarasi. Muri rekomandasiyo rero iyo komisiyo itanga ikavuga ko bagomba kwihutira gukemura ikibazo cy'ubukonde. Urumva rero n'iyo komisiyo twavuze n'uburyo yagiyeho, urumva ko nayo icyo kibazo yakibonye, ikaba yaranakigarutseho, ikanavuga na bya bindi abantu bamwe bari bavuze ngo turimo kugira kurengera, nayo iravuga neza ko ubwo bukonde ari ubuhake mu gihe cya demokarasi. Icyo rero ni ikintu gikomeye cyane, akaba ari ikimenyetso cy'uko ubukonde nyine abantu bashatse kutabuha ireme bwari bufite, kubera ko ari abahutu bahakakaga abandi bahutu. Aho ngaho rero nicyo abantu benshi batakunze kugira kwemera nk'uko icyo kibazo cyari giteye. Ikindi kibazo nacyo ngira ngo tugarukeho ni icyayo makimbirane hagati y'abanyapolitiki. Nk'uko nabivuze, baravuga ko hari amakimbirane akunze kugarukaho ni ayari ari hagati y'abanyapolitike b'abanyagitaramo. Muri ayo makimbirane avugwa, abantu bamwe bavuga ko nko kwivanwa rya Mbonyumutwa ku mwanya wa perezida, n'ikindi kibazo cyaje nyine kiriya cyo guta umurongo kwa Rwasibo nyuma y'amakimbirane ye hagati ye na Murindahabi Kariyote. Nko ku kibazo cya Mbonyumutwa ndagira ngo mvuge neruye ko Mbonyumutwa ubwe yemeye ko perezida Kayibanda yari afite plus de légitimité kuri uwo mwanya nk'umukuru w'ishyaka rya MDR Parmehutu, bitewe kandi n'uruhare yagize mu nkundura ya demokarasi. Ibi ntabwo ari ibyo Ndahayo Eugene yihimbira, ibi ni ibyo Mbonyumutwa ubwe yatangarije umuhungu we Shingiro mu kiganiro bagiranye, kikaza gushyirwa mu nyandiko mu gitabo nyine cya Shingiro Mbonyumutwa. Ndumva rero ibyo bintu ntarenza ibyo Mbonyumutwa ubwe yivugiye, ndetse n'umuhungu we akabyandika akabishyira mu nyandiko akabitangaza. Ni ibintu rero numva nabyo abantu batabiye gukura impaka, kereka nyine abashaka gukuririza wenda amatiku nk'aya kera, ariko numva nta mwanya ubundi umuntu yagombye kubiha, kubera ko ibyo bintu bizwi biri no na ba nyirabyo babyivugira nk'uko maze kubivuga hano.
nagira ngo nanone kandi mvuge ko kuva muri 61 kugeza muri 65 mbonye umutwa yabaye vice perezida wa Cour d'appel akaba na perezida wa Chambre civile yabaga i Nyanza kuva muri 65 kugeza muri 69 aho nyine yaje guha umurongo igihe yari depite. Ikindi nanone umuntu yavugaho nuko mbonye umutwa atari mu bafondateri ba Parmehutu. Ibyo ngibyo nabyo biri mu kiganiro yagiranye n'umuhungu we Shingiro mbonye umutwa, nabyo mushobora kubisanga n'icyo gitabo abafite amatsiko bakabona ibisobanuro birambuye. Naho ku makimbirane ya Murindahabi na Rwasibo nabyo abantu bakunze kubivugaho byinshi kubera ko byaranditswe byaba mu binyamakuru by'icyo gihe nka Kinyamateka, barabyanditseho cyane ndetse birasakuza. Ariko kubirebana rero n'amakimbirane hagati y'abo bagabo babiri, Kayibanda mu kwikemura icyerekezo bombi akura mu guverinoma, ariko bagumya kuba abadepite kuko kugira ngo ube ku budepite bifite uko bigenda. Nino murabibona iyo ufite dosiye muri justice niho ibyo ngibyo biba bakakwambura iminite n'ibiki byose. Ntabwo rero byigeza bigera aho ngaho, bombi bagumye kuba abadepite kuko icyo gihe inzego mwarabibonye mu gihe cya komisiyo yo muri 68 inzego za leta zari zifite zose ubwisanzure busesuye, inzego nta rwego rukorera mu rundi. Icyo gihe rero kugeza Murindahabi yitabye Imana, nyine yari akiri depite, Rwasibo nawe yabaye depite kugeza muri 69. Abo bagabo kandi uko bizwi bari inshuti za Kayibanda, ariko we yarebye inyungu z'igihugu n'iz'ishyaka. Ahangaha ndagira ngo ibyo bintu nabyo abantu bakunze kubigarukaho, mvuge ko rwose hari abantu babikuririza cyane, bigasa nkaho ngo byashegeshe ngo Gitarama cyangwa se byashegeshe leta, byashegeshe Première République. Ibyo bibazo bifite uko byarangijwe, ndetse hari n'abashaka ibisobanuro birutaho. Hari n'amanama yabaye yo kubunga, ayo manama yari arimo perezida Kayibanda, yari arimo Rwasibo nyine na Murindahabi, harimo Hayo Karaveri, harimo burugumesitiri wa Nyamabuye witwaga Joseph Sibomana, harimo murumuna wa Rwasibo witwaga Rwagahirima, ndetse akaba yaranayoboraga yari burugumesitiri wa komine Mushubati, Karepi na Rwasibo bavukamo. Bakaba bari bahuriye ahantu ku muntu w'umurwanashyaka, bose bari bafitiye icyizere w'umuturanyi wabo. Noneho ibyo bibazo barabicoca, ndetse baza gusanga nta n'ikibazo nk'iki ngiki gifatika bapfa, usibye nyine bya bindi nahereho mvuga, ibintu bimeze nk'amashyari, kubera ko no mw'iyo nama yo kubunga Rwasibo ubwe yivugiye ko nta kintu apfa na Karepi, ko wenda icyo amuziza nuko akorera umwanya wa sekretarifu w'ishyaka, noneho akaba amurusha imbaraga mu barwanashyaka. Ibyo ngibyo biri muri raporo yakozwe icyo gihe, abashaka nabo bayibona nyine nta kibazo kirimo. Hari ikindi cyo ntabwo twigeze tunakivugaho mu biganiro bishize, ni ikibazo
ikibazo cyavugwaga hagati ngo y'abanyabutare n'abanyagitarama bihereye kuri aferi bise Nzeru, ni ukuvuga Nzeyimana Rugira, nyuma bakaza kongeraho kase ikanoza iyo abari bose ikasezerera aferi Nzeru kase. Ariko nabyo ni ibintu kubera ko abantu baba batazi uko icyo amateka avuga, ugasanga nabyo barabikuririje bakabigira aferi hagati y'abanyagitarama n'abanyabutare. Nyamara iyo ubirebye ibyo bintu, iyo episode nta nubwo yamaze igihe cy'ukwezi, kubera ko byabaye hagati y'itariki ya 18 z'ukwa munani muri 1963, noneho bikarangira ku itariki ya 12 z'ukwa 9 muri 1963. Ni igihe cy'ukwezi nyine. Icyo gihe bikaba byaratangiriye icyo gihe mu kwa munani muri 1963 hari amatora yo mu makomini. Icyo gihe rero Rugira yari perezida w'inteko y'abadepite, ariko aba perezida MDR muri Butare. Icyo gihe rero MDR Parmehutu yatsinzwe amatora y'i Nyanza. Noneho icyo gihe imaze gutsindwa ayo matora, abarwanashyaka b'i Butare bijundika Rugira, bakeka ko bavuga ko ngo yagize ngo ayo matora y'i Nyanza yatsinzwe nkana, kubera ko hari icyo yashakaga guha Runari, kuko iki gihe Runari niyo yatsinze ayo matora y'i Nyanza. Noneho rero abo badepite abo barwanashyaka b'i Butare bavuga ko Rugira batakimushaka nk'umuyobozi wabo. Noneho Rugira nyine ku itariki ya 9 z'ukwezi kwa 9 muri 1963 aradesiyona, ava nyine ku perezida bwa Sambure, ava nyine no ku perezida bwa Parmehutu muri Butare. Noneho ku mwanya wa perezida wa Sambure yahise asimburwa n'Amakuza. Mutise Nzeyimana we muri ibyo ngibyo ibye ni ibikiwe nawe. Ikibazo cyaturutse kuri ayo matora, kubera ko hari amatora yo muri komini imwe y'i Butare, menya ari Ndora, umuntu wabo yarajuriye. Noneho iyo wajuriraga rero icyo gihe, niko amategeko yari ameze, byajyaga muri Cour Supreme. Icyo gihe rero amategeko yavugaga ko perezida n'aba visi perezida bagomba kugira konsensusi ingingo iba agezweho. Noneho uwo muntu rero w'umuburugumesitiri wo muri Butare ajuriye, noneho Nzeyimana we asubiza, afata pozisiyo nyine atanyuze ku ba visi perezida be. Noneho rero icyo gihe rero bibaye icyemezo nticyahita. Noneho biba ngombwa nyine ko Nzeyimana Isidori ademisiyona. Noneho icyo gihe ni nabwo yasimbuwe na Seminega wari ukirangiza amashuri, ari nawe umudogiteri wa mbere muri Duruwa wari urangije nyine, ahita aba perezida wa Cour Supreme. Noneho perezida bwa Parmehutu i Butare bwo kuri Rugira we yasimbuwe n'uwitwa Andrea Rwamakuba. Iyi aferi rero ni uko nguko iteye, usibye ko nyuma nyine bongeyeho Karinijabo wari perefe wa Kigali na Sezerahega wari perefe wa Butare. Ariko nabyo ni ibintu usanga nabyo ari ibintu nabyo bidafite ireme, kubera ko icyo gihe nabwo muri icyo gihe harimo bigaga ukuntu
niba ari ngombwa ko umuperefe ategeka muri perefegitura avukamo cyangwa se niba umuperefe ashobora kujya gutegeka ahandi. Muri iyo minsi rero Karinijabo yimiriwe i Butare, Sezirahiga nawe yimurirwa ahandi. Noneho ubwo kubera ko bari mu mubiri Nzeyimana na Rugira byose barabivangavanga babigira aferi, nyamara itari aferi nyine nk'uko mumaze kubyumva. Wenda icyagize n'icyabivuga nuko nyine yaba Nzeyimana yaba na Rugira bose bakomokaga muri Butare, ndetse bose bakaba ari abantu bahoze muri aporosoma ya Gitera, ariko nabo bakaza ntibumvikane na Gitera, noneho Parmehutu irabakira ikaba yarabahaye n'iriya myanya. Ubwo rero murumva ko ibyo ngibyo abantu bagenda nyine bagashakisha ihuriro riri hagati y'ibyo byose bakabipanga, noneho bakabigira aferi ikomeye nk'iyo ngiyo. Sinzi niba ngarambe kuri ibyo bibiri twari tumaze kuvuga, ari iby'ubukonde n'izo zakirane hagati y'abanyapolitike baba Gitarama cyangwa se n'ibyo bya Gitarama na Butare, hari komantere washaka kongeraho mbere y'uko nyine dukomeza tukajya. Ni ukwibutsa ibyo wavuze, wanavuze yuko sinibuka niba warabivuze kuri radiyo cyangwa warabivuze radiyo tutari kuri radiyo turi off. Hari abagize uti nabo bateshejwe umurongo bose ntabwo manda yawo yahagaze kuko bakomeje kuba abadepite kugeza igihe manda yabo irangiriye. Nagira ngo kuko wenda wakongera ukagasubiramo niba wenda utarakavuze bihagije. Ibyo ngibyo ni ibintu nibyo. Abantu muri 68 bata umurongo, ntago manda zabo z'ubudepite zari zakarangiye, ahubwo hari hasigaye nk'umwaka. Noneho nubwo bagize bavuga ko bataye umurongo, bigomba kumvikana ko abo bantu batirukanwe muri Parmehutu, ahubwo ishyaka ryabavanye ku myanya, abatari abadepite babavanye ku myanya bajyagaho komandire. Ahangaha ndagira ngo mbasobanure neza, kubera ko abantu bataye umurongo ni abantu 14, bose bakaba bari abadepite. Ndagira ngo mbahe n'intuza, mbega nabonye hari n'abantu batazi neza abari bagize komisiyo yo muri 68. Abantu bari bayigize rero, abo perezida wa Assemblée w'icyo gihe Bicamumpaka yari yahaye kuyobora iyo komisiyo, yari muri komisiyo n'abantu batandatu. Komisiyo yari iyobowe na Nzeyimana Isidore, raporteri wayo ari Byungura Charles, abamambure bayo ari Kanyandekwe Joel, Rwasibo Jean Baptiste, Sebazungu Isidori na Ubarijoro Anakereti. Abo batandatu nibo bari bagize komisiyo. Noneho rero komisiyo imaze kugera kudahita muri Assemblée, noneho ishyaka rikemeza ko abantu bose bashyigikiye iyo komisiyo bataye umurongo. Hari nyine abandi 8 bataye umurongo bari kumwe n'abo batandatu bose hamwe bakaba 14. Muri abo ngabo rero 8 hari Bicamumpaka wari perezida wa Assemblée, hari Mbonyumutwa, hari Rugira Amande wari secrétaire député icyo gihe, hari hari Kagaba Joseph, hari Kimana Gaspari, hakaba Habamenshi Calixte na Sezirahiga Laurent. Abo nibo bantu 14 bataye umurongo, kandi abo bose Sezirahiga Laurent cyangwa Sezirahiga François, ndumva aritwaga François Sezirahiga. Oya, ntabwo ari umwe, ampeti abantu barabitiranya, ntabwo ari barabitiranya. Barabitiranya. Ni Sezirahiga Laurent no ku Gikongoro. Okay. No ku Gikongoro.
hari ibyacikaguritse kuko ugeze ku ngingo ikomeye nagira ngo rwose hari aho byacikaguritse nanjye hari aho ntumvise izina neza uvuze yuko kuri abo 6 bari bagize komisiyo hiyongereho 8 bashyigikiye ibivuye muri iyo komisiyo kandi harimo amakosa menshi nk'ayo twavuze mu kiganiro gishize reka nyasubiremo yego donc ni Nzeyimana Isidori wari perezida w'iyo komisiyo, Byungura Charles wari raporteri, Kanyandekwe Joel yari umumambure, yari umudepite wo ku Kibuye, Rwasibo Jean Baptiste nawe yari mambure, yari umudepite w'Igitarama, Sebazungu Isidori nawe yari mambure w'iyo komisiyo, yari depite w'Ikibungo, na Ubarijoro Anakereti wari depite w'Ibyumba. Noneho hakiyongeraho ica mu mpaka wari perezida wa Assemblée wo mu Ruhengeri, hakabaho Mbonyumutwa wari depite w'Igitarama, hakabaho Rugira Amande wari secrétaire depite no Munyabutare, Sentama Godfried ni depite w'Igitarama, Kagabo Joseph ni depite uwo ntibivuze neza uwo ngo nyuma ya Sentama ninde? Iyakagaba Joseph ni umunyacyangugu. Yego. Kimana Gaspari ni umunyabyumba, Habamenshi Calixte ni umunyagisenyi, Sezira Higarora ni umunyagikongo. Yego. Urumva rero ko n'ahandi abantu benshi bakunze kuvuga ko ngo intandaro y'ikibazo cy'abakiga n'abanyenduga ngo ni iryo ry'umurongo. Urumva ko kandi no mu kiganiro cy'ubushize narabivuze, abadepite bataye umurongo mu kurusha abandi n'abadepite b'Igitarama kubera ko bari bafite 3, mu Ruhengeri hari umwe bica mu mpaka, n'Igisenyi hari Habamenshi. Urumva rero ko Gitarama rero yagize abantu bataye umurongo kurusha abandi, kandi abantu bataye umurongo nk'uko ubibona, naho harimo abantu ba Rwasibo ari abantu bakomeye. Uribuka Rwasibo uruhare yagize rukomeye, uribuka Sentama kubera ko nawe ari mu bantu bikubitiro, na Mbonyumutwa. Urumva ko ari abantu nabo bakomeye. Mu yandi magambo kuvuga yuko icyo kintu cyo guta umurongo cyari ikibazo hagati y'Urukiga n'ahitwa Nduga Ngari, ko nta shingiro bifite. Nta shingiro rwose bifite. Ibyo ngibyo ni ukugira ni propaganda. Ni propaganda. Kandi nk'uko nabivuze, bamaze guta umurongo muri 68 abo bose bagumye mu myanya yabo kugeza manda yabo irangiye. Nta n'umwe wafunzwe, nta n'uwirukanwe mu ishyaka. Icyakozwe nyine ni ukubavana mu myanya bari bayashyizwemo n'ishyaka. Urabibona nino warabibonye ko usibye abantu abadepite b'abayindepanda, ariko ino ugiye kuba depite uba watanzwe n'ishyaka. Icyo gihe rero nabo Parmehutu ntabwo yongeye kubashyira mu myanya iba igenwe ari umuntu wa Parmehutu ugomba kujyamo. Kandi rero ugize neza gutanga n'urwo rugero. Tuvuge hano mu Bufaransa, urabona harimo abantu bemeye kujya muri ya guverinoma ya Macron. Republike barabirukanye, barimo nk'uriya minisitiri w'intebe n'abandi. Bati nimukira abacu. Ibyo ni ibintu rwose bisanzwe, ntabwo ari ibintu bigize bifite abantu bagombye kugira kuvugaho cyane, kubera ko mu ishyaka erega ni nacyo uzanabirebe muri ibi ngibi tubamo byo muri opposition, ugasanga amashyaka yacitsemo ibice. Ahanini ni uko abantu batagikurikiza disipurine y'ishyaka, cyangwa se ugasanga abantu ibyo bemeranyijweho, icyerekezo bafashe, ideoloji bagenderaho, hari abagenda bakwepa nyine, ugasanga badakurikiza iby'ishyaka riba ryaremeje, ugasanga bo bikurikiriza ibintu bibafitiyeho inyungu ariko bidafite necessairement
inyungu ishyaka ryabo. Ni nabyo nyine urabizi, nabyo twigeze tubigarwaho inshuro nyinshi muri ibi biganiro, impamvu nka za opozisiyo hano hanze zidatera intambwe ni ibyo ngibyo nyine byo kutagira disipurine, byo kutagira ideoloji abantu ugasanga nyine baragenda bacagagurana kubera mwene ibyo bintu. N'icyo gihe rero muri Parmehutu naho byari bimeze gutyo, abantu nyine batacyumvikana kuri ideoloji no ku buryo ibintu igihugu kigomba kuyobora. Ikibazo cy'amatsiko, ndumva banavuye ku budepite, abenshi muri bo bakomeje imirimo ya leta, muri leta nk'abakozi ba leta bakuru. Abenshi ntago bagize, kubera ko nyine batari bagishoboye kujya mu myanya nk'iyo ngiyo bahawe na Parmehutu, nubwo bari bakiri abarwanashyaka, ntago babirukanye bavuga ngo ntibave muri Parmehutu. Ariko bashobora kuba hari abagiye kuri cyabo, ariko ntabwo ishyaka ryabandikiye forumeroma bavuga ngo barabirukanye, ngo ntibazongere kuba abarwanashyaka ba Parmehutu. Ubwo ngubwo rero nyuma yaho bariya abenshi bikoreye imirimo y'ubucuruzi, abenshi bikorera n'indi mirimo ibatunga, ntago bongeye kujya mu myanya ya leta nyuma ya 69. Yego. Hari erega kuntura kuri biriya bintu byo guta umurongo, hari inyandiko nziza cyane umuntu wabibayemo wari ukomeye nawe icyo gihe witwa Bagaragaza Tadeyo yanditse rwose asobanura ibyo ngibyo byo guta umurongo, ku buryo nyine abantu bayishatse bakayisoma nabo yabafasha mu kumva ikibazo. Iyo nyandiko niba wenda bashobora yitwa Le phénomène politique guta umurongo, ni inyandiko yo ku itariki ya 15 z'ukwezi kwa 12 mu 2010. Ni igitabo cyangwa ni inyandiko umuntu ashaka kubona? Ni inyandiko. Oya, ni inyandiko abashaka rwose, nawe nushaka nzayikohereza, niturangiza iki kiganiro nzayikohereza nayo nawe wisomere urebe. Murakoze cyane. Kuri bya bibazo rero nyine bikunze kugaruka bitera deba mu bantu, hari n'ikibazo cy'ingabo. Ikibazo cy'ingabo cyo nta nubwo twagikomojeho gatoya, ariko rero ntabwo twigeze tukiganiraho ngo abantu bumve uko biteye, kubera ko nacyo kivugaho byinshi. Ikibazo cy'ingabo rero amfeti mu bihe bya 60 u Rwanda rwari rutari rwigenga, noneho hariho icyo bitaga la force publique. Iyo force publique rero yari y'Ababiligi nyine, ariko harimo n'Abanyarwanda. Nko mu kwezi kwa 9 muri 60 iyo force publique yari igizwe n'abaofisiye n'abasuzofisiye b'Ababiligi 21, noneho harimo n'abarikiri b'Abanyarwanda 250. Urumva uko bangana. Noneho rero itegeko ordonnance législative yashyizeho icyo bise la garde territoriale, yaje kuba garde nationale nyuma. Iyo ordonnance ishyiraho iyo garde nyine yabaye niyo ku itariki ya 5 z'ukwezi kwa 10 muri 60. Noneho École d'officier ririya ry'i Kigali ryabanjirije SM, yashinzwe inyandiko irishinga niyo ku itariki ya 10 z'ukwezi kwa 11 muri 60. ESO yabanjirije EO. Urumva kubera ko ESO yo yari yashinzwe ku itariki ya 10 z'ukwezi kwa 10 muri 60. Bikorwa n'Ababiligi rero, kuko nta bikorwa n'Ababiligi. Byakozwe n'Ababiligi nk'uko nk'ishuri rya EO, dokima iyikereya
yashyizweho umukono na Haruwa na Kigeli, kubera ko byari muri 60. Haruwa na Kigeli n'umwami Kigeli. Yego. Noneho rero ubundi urebye ibintu by'ingabo uko zagiye zikurikirana, ushobora kubishyiramo intera eshatu. Hari periyode y'Ababiligi, ni ukuvuga ririya shuri rimara gushingwa, ni ukuvuga muri 60 kugera muri 62, kubera ko ari bwo u Rwanda rwabonye independence. Noneho ukaba wafata igisirikare kuri Première République, ni ukuvuga kuva muri 62 kugera muri 73. Donc kuri promotion y'Ababiligi zo ku Babiligi, umuntu yavuga promotion ya mbere n'iya kabiri, ushatse washyiramo n'iya gatatu kubera ko bari bagifite influence ikomeye. Noneho kuri Première République ukaba wahera, ushatse wahera ku ya gatatu cyangwa iya kane kugeza kuri 13e promotion. Deuxième République guhera muri 73 kugera muri 94 byaba kuva kuri promotion ya 14 kugeza kuri promotion ya 8. Promotion ya mbere rero yarimo yarangije ku itariki ya 23 z'ukwezi kwa 12 muri 61, niyo promotion y'aba Habyarimana, ikaba ariyo promotion ya mbere. Sinzi wenda n'amazina yabo niba umuntu yatanga. Reka ndebera. Promotion ya mbere. Attends. Ihera. Yanjye aho biri nanjye simbifite hafi. Promotion ya mbere yaharimo Habyarimana Juvenal, Nyatanyi Pierre, Sekarija Loise, Ruhashya Epimaki, Benda Sabin na Kanyarengwe Alexis. Sibyo? Bari batandatu. Promotion ya kabiri imbere ya independence. Kubera ko nyine bo barangije muri December mu mwaka mu kwezi kwa 12 muri 61. Tutarabona independence. None se nkwibarize. Ni gute nyine abakomeje propaganda y'abakoze kudeta bavuga ngo igisirikare ngo cyagiwemo gusa ngo n'aba bantu b'abakiga ngo kuko ngo abanyenduga batashakaga ibintu ngo bivunanye. Urumva ko abanyenduga aho ngaho ntabwo ari bo babitegekaga mu by'ukuri. Ntabwo turaza kubigeraho. Reka wenda tuvuge promotion, tugere kuri promotion ya 5 yo muri 66. Donc promotion ya mbere niyo ngiyo. Promotion ya kabiri harimo Munyandekwe, Serubuga, Buregeya, Ngezayo Guhora, Ntibitura, Simba na Muramutsa. Promotion ya gatatu yari Rizinde, Bagosora, Mugabo, Nshizirungu, Havugwa Intore, Bangamwabo na Mbonampeka. Promotion ya kane Mutabazi David, Mayuya, Mugirente, Bizimana Andre, Bisabo na Nyamwasa Garikani. Aho tugeze mu mwaka wa kangahe? Ya gatanu. Muri 65. Yego. Noneho iya gatanu ni Rwigamba, Managwa, Agaba, Sekinihira, niyo yita na Seyanga. Muri icyo gihe rero kugira ngo nanone umuntu abyumve neza, urumva ko hari abagiyeho ku gihe cy'Ababiligi, hakabaho abantu bashyizweho ku gihe cya Première République, bagiyeho ku gihe cya Première République kugeza muri 73 nubwo tutageze kuri promotion ya nyuma y'icyo gihe. Noneho hakabaho n'abagiyeho ku gihe cya Deuxième République. Abantu babaye aba ministre de la défense, sibyo? Yego.
uwabaye bwa mbere ni Mbonyumutwa wari secrétaire d'État à la défense muri gouvernement provisoire ya Kayibanda, ni ukuvuga subiramo gatoya byariho bitetera. Navugaga ko nari ngiye kubabwira ukuntu abantu nyine babaye ba ministre de la défense, kuko nabyo bigira influence muko kurokirita abantu. Donc Mbonyumutwa we yabaye secrétaire d'État à la défense muri gouvernement provisoire, gouvernement y'agateganyo ya Kayibanda yagiyeho ku itariki ya 26 z'ukwa 10 muri 1960. Ni ukuvuga ko Mbonyumutwa nyine ni cya gihe atari yakabaye president. Yakurikiwe na Sebazungu Isidori wagiyeho muri guverinoma ya yindi yashyizweho Igitarama le 28 janvier 1961. Sibyo? Yego. Nyine yasimburaga Mbonyumutwa wari ubaye president. Urumva ko Mbonyumutwa wari wagiyeho mu kwezi kwa 10 muri 1960 nyine yavuye kubwo secrétaire d'État mu kwa mbere muri 1961. Donc yamazeho amezi 2-3. Yego. Noneho rero Sebazungu Isidori wamukurikiye yagiyeho muri guverinoma ya mbere nyine ya 28 janvier 1961. Yakomokaga Sebazungu Isidori Ikibungo. Yego, komeza. Icyo mvuga nanone nakongeraho nuko niyo guverinoma yo muri 1961 mu kwezi ya 28 janvier hari igihe bateguraga amatora z'amarampaka, iyo guverinoma ababirigi barayihagaritse, noneho imirimo ijya mu maboko y'abo bitaga abakomiseri b'ababirigi. Ibyo ntabwo tubitindaho, ntabwo biri wenda muri kadere y'iki kiganiro. Noneho Sebazungu wagiyeho ku itariki ya 28 z'ukwa mbere yasimbuwe na Murindahari Kariyopi mu kwa 10 muri 1961. Urumva ko Sebazungu yamazeho amezi 9-10. Sibyo? Aho hose nituragira kuri independence. Noneho Kariyopi niwe kunuza kugihe cya independence niwe wakomeje kuba ministre de la défense ageza mu kwezi kwa 11 muri 1965, asimburwa na Habyarimana ku bice nyine. Ko niba hari influence yabaye ku gihe cyo mu kurokirita abasirikare nk'aba officier bajya muri école y'aba officier. Urumva ko ku gihe cy'ababirigi mbere ya independence ababirigi aribo babikoze. Ni ukuvuga wenda twavuga nka promotion ya mbere n'iya kabiri, wenda ya gatatu umuntu yacishiriza. Ikindi abantu bagomba kumenya nyine ni uko icyo gihe cyose ku gihe cy'ababirigi abakomanda b'ishuri nako hari umuntu w'umushefu d'etat major witwaga Van der Straten, niwe wari chef d'etat major mu gihe noneho umukomanda w'ishuri ni umuntu witwaga Dopau. Abo bose kandi bakuriwe na logiste. Bya bindi rero abantu bavuga ko ngo Kariyopi ngo niwe wavuze ngo ntuza ngo ingabo zigomba kujyamwo n'abakiga kubera ko ari bo ngo bafite imbaraga, ngo kandi ngo umuntu yizeyeho ubutu asampurusa. Nagira ngo nabyo abantu bajye bafata amateka uko ari. Ngiye kugusomera passage yuko ababirigi ba amfeti
bateguye ziri ingabo z'u Rwanda. N'uriya Van der Straten ubyiyandikira muri notezi, uriya wari chef d'état major ku gihe cy'ababirigi u Rwanda rutwari rwabona independence, arandika ngo conformément aux vœux logis la Garde nationale du Rwanda est composée conformément aux vœux de logiste, nk'uko logiste abishaka. La Garde nationale du Rwanda est composée officiellement de 14% de Tutsi et de 86% de Hutu. Urumva ngo Garde nationale y'u Rwanda igizwe mu buryo officiel na 14% by'abatutsi na 86% by'abahutu. Ngo mais en réalité de près de 100% de Hutu. Ngo ariko mu by'ukuri ngo igizwe na hafi ijana by'abahutu. Urumva Joseph ndakumva neza noneho ndakumva jena ngo cette armée sera Hutu exclusivement et franchement. Ngo izo ngabo zizagirwa n'abahutu bonyine et franchement, ku buryo busesuye. Ariko se ko uwo nguwo wa mbere yavuze ati nk'uko logiste abyifuza 14% bazaba abatutsi 86% baba abahutu, byaje guhinduka gute noneho 100% abahutu? Bref, ngo mais en réalité ibyo ngibyo nibyo logiste yavugaga de manière yavugaga officiellement, ariko uwo mugabo yongeraho ngo mais en réalité de près de 100% de Hutu. Okay. Bref, nsomeye citation yose wenda nyirangiza. Yego. Mu gifaransa ngo cette armée sera Hutu exclusivement et franchement. Nous ne voulons pas, sous prétexte d'être juste ou démocrate, y introduire un seul Tutsi, écrit Van der Straten. Les Tutsis qui se présentent sont tous inaptes d'office, réformés. Ils sont trop grands, trop gras, peu importe, réformés. Ce n'est peut-être pas juste. Mais au moins, nous ne voulons pas, sous prétexte de ménager la chèvre et le chou, d'être démocrates, introduire chez nous des gens qui nous saboteront comme au Congo où, au prétexte de la liberté d'opinion, on a laissé parler Lumumba. Nous faisons donc, quand je dis nous, c'est logiste et tous ceux qui le suivent, nous faisons donc une politique partiale, mais au moins nous avons une politique dont nous pouvons mesurer les risques, ce qu'au Congo on n'a jamais fait. Urumva? Yego. Non. Bigerageza kubishyira mu Kinyarwanda kuba tumva Igifaransa. Bihora natitira tugeze ahantu hakomeye buriya harakomeye cyane aho ngaho. Noneho logiste mu bitekerezo bye ni Van der Straten ubyandika aravuga ngo pour logiste tout Tutsi souhaite le renversement de la situation grâce à l'aide extérieure et une remise du pays espère y arriver en provoquant des troubles. Ibyo nibyo logiste yanditse nyuma ya yandi magambo aravuga ati nta batutsi dushaka kubera ko buri mututsi wese atekereza kuzahirika ibitiro dushinga. Mu yandi magambo akoresheje imbaraga zo mu mahanga. Ahangaha twibutse ko hari ikibazo gikomeye cyane cy'abakomuniste bari bafatanyije na za runari, ni ukuvuga ibihugu by'abasoviyeti n'abandi nk'abo ngabo. Cyari ikibazo cya za bloc ebyiri, cya za bice bibiri by'abo mu burengerazuba n'aburasirazuba. Nyine bavuga bati abatutsi nibajyamo bazakorana n'abo banyamahanga kugira ngo bazane akavuyo.
urumva rero bya bindi ya propaganda iriho bavuga ko Kariyopi ariwe wazanye ibi ngibi, urumva ko byazanywe n'Ababiligi. Baranabyiyandikira mu magambo yabo ku buryo busesuye rwose, bavuga bati izo ngabo zizaba iz'abahutu uko zaje kuba iz'akarere kamwe. Ku bantu b'abashakashatsi wabarangira aho ngaho aho bakura iyo texte abantu b'abashakashatsi. Okay, ubwo ngubwo nayo ndaza kubikoherereza ubwo cyangwa se tuzabikora ikindi gihe. Donc kugira ngo bumve ukuntu abo Babiligi bagize esprit, bashyiriyeho ingabo z'u Rwanda. Nababwiye ko abaminisitiri bagiye bakurikirana. Urumva rero ko ibintu byo kugeza Kariyopi yavuyeho muri 1965 asimburwa na Habyarimana, ubwo abantu bashobora kureba uko promosiyo zikurikirana, abareba iby'uturere bakabireba n'amoko, ku buryo nyine bashobora kwiha uko bakabona igishushanyo nyako cy'uko izo ngabo zari ziteye. Ariko nanone hari izindi statistique wenda zishobora gufasha abantu ku byerekeye kuri poste de commandement. Umuntu yavuga ko hari izo nagiye negeranya, ugasanga muri poste de commandement kugeza muri 1994 usanga Gisenyi yaragiye mu myanya mu ngabo, bari bafitemo abantu 30. Iyo ubateranyije bose, Ruhengeri ifite 17, Kigali ifite 8, Kibungo yagize 4. Byacikaguritse statistique zisubiremo gato. Ni munoza ni statistique muri poste de commandement ku buyobozi bw'ingabo. Donc kugeza muri 1994 yego usanga abanyagisenyi bagiye muri izo poste de commandement ari 30. Yego. Ruhengeri 17. Yego. Byumba ni 9. Yego. Kigali ni 8. Kibungo ni 4. Gitarama nayo ni 4. Yego. Butare ni 10. Gikongoro ni 7. Cyangugu ni 7. Kibuye ni 4. Yego. Kandi Gitarama rero mu byerekeye ubwinshi bw'abaturage yajya kuringanira na Butare na Ruhengeri uruye. Niyo rero ifite na benshi. Ibyo ni muri za poste de commandement. Bakagira bane ko mu gihe Gisenyi abaturage bake ifite 30. Ruhengeri nayo ijya kungana Gitarama ikajya 17. Donc ibyo ngibyo nabyo biraguha indication z'uko ibintu byari bimeze. Yego. Wenda akandi kantu nakongeraho nuko nk'ibyo ngibyo navugaga bashyize kuri Murindahabi Kariyope, usibye ibyo kugerageza nyine gushaka none kugira ngo abantu ibice byose by'u Rwanda bibe represente muri ntoza mu ba officier. Ariko nanone yagize wa mukapiteni nababwiye witwaga Dopao, ni umuntu wari ufite influence cyane kuri bariya ba officier ba Habyarimana n'abandi, ku buryo nyine byagaragaraga ko kubera ko Dopao nababwiye ko yari directeur wa EO, byagaragaraga ko École des officiers École des officiers, ishuri ry'aba-officiers. Yari afite rero influence cyane kuri abo ba officier ku buryo byateraga ikibazo. Kariyopi akaba yarakoze uko ashoboye, noneho uwo mukapiteni w'umubirigi
bamuvana ku buyobozi bwa école des officiers noneho ubwo banamugira iwabo mu Bubiligi. urumva ni igihe rero ni ibyo bintu byose ni ibintu by'amateka ku buryo nyine ushobora gusanga iyo ubisesenguye neza usanga nyine ko za deséquilibre zagiye ziza zagiye zitazanywe n'intuza bakubishyira ku muntu umwe gusa kandi nawe yarabaye minisitiri kugera muri 1965. noneho hari n'iyo periyode y'Ababiligi navuze, nyuma hakaza periyode ya Habyarimana guhera muri 1965 kugeza nyine igisirikare kubera ko yari agifitemo yabanje kuba minisitiri ari na chef d'état major wa polisi igihe anabereye nyine na perezida wa repubulika. Donc politike y'igisirikare nawe yayigizemo uruhare rukomeye cyane yakurikiyeho no kuri za deséquilibre zabayeho kuko hari uriya wahoze ari minisitiri w'ingabo mu bihe by'intambara Gasana James mu gitabo cye Rwanda du parti état à l'état garnison igitabo cye rwose asobanura neza ukuntu yagerageza gukosora izo za deséquilibre, yagerageje kuzikosora ahubwo abo yitaga abo muri teruwari bo kwa Habyarimana bo mu kazu bakamumera n'abagakizwa n'amaguru. Ibyo tuzabigarukaho uko iyo deséquilibre yari hari ikomeye cyane, ntabwo yifuza kwikurwaho, kandi rero ntibyari bikijyanye n'amateka aho ageze, ku buryo rero no kugerageza kuyikosora nyine n'uwari ugerageje kuyikosora no kuvuga James Gasana ngo yabigiremo ingorane zitagira ingano nk'uko abivuga mu gitabo cye. Tuzabigarukaho. komeza nuko nguko rero ndumva wenda iby'ingabo wa mugani abantu batakomeza kubijyaho izindi mpaka, kandi nk'uko nabivuze ntabwo twebwe turimo kubara amateka gutya dutanga za detaye ngo ku itariki iyi ngo byagenze gutya ngo no kuri bigenda gutya. ni ukugira ni ugukora isesengura ubwo ngubwo nyine abantu baba historien nibo bakora ubushakashatsi bakatwereka ibyo byose. Urabizi nanone uziko mu kiganiro gishize twigeze kuvuga kuri nanone ku porogaramu iriho ko guverinoma ya Kayibanda suramo gato twigeze kuvuga nanone kuri guverinoma ya nyuma ya Kayibanda bavuga ko yari igizwe na turakari 3/4 by'abaminisitiri ngo b'abanyagitarama ndetse bakomoka muri Masango. Ubushize naberetse ko ibyo bintu bitari byo, ko abaminisitiri bari 5 ku baminisitiri 17 nubwo nabyo ari twavugaga ko nyine nabyo byari byinshi, ariko nagira ngo nanone mbabwire ko ntabwo ari bwa mbere byari bibaye, ntabwo bwari bibaye, usibye ko aribwo bwa mbere byari bibaye kuri Gitarama, ariko muri za guverinoma za mbere, muri za guverinoma za mbere, muri za 63 64 Ruhengeri yigize abaminisitiri 4. Urumva icyo gihe bica mu maka yari muri interiyeri, bagaragaza ari muri cooperation, Rusigizandekwe ari muri travaux publics, noneho ayinkamiye ari muri affaires sociales. Icyo gihe nta muntu wavuze ngo ni skandale, nyine wenda bya abantu bashoboraga icyo gihe wenda koko wa mugani muri za 63 64 65 hari nibwo u Rwanda rwari kiboneye independence, hari azinga imyaka 3 gusa,
kandi u Rwanda rwari mu ngorane rudafite abakadere forume, abantu ntabwo bari barize za universite, n'abantu bari barize iki gihe bashoboraga kujya gufata iyo myanya ikomeye. Ni abantu nyine bari begereye ahantu hari amashuri, hari za paruwasi cyane cyane. Abategetsi mbere usanga abenshi ari abantu bize muri ya bigo by'abapadiri, haba za Rwaza, za Kabgayi, za Save cyangwa se za Nyundo. Muzarebe, sinzi muzasome igitabo cya Pierre Celestin Kabanda, igitabo cyitwa Rwanda l'idéal des pionniers. Muzatangazwa n'ukuntu abategetsi babayeho kuri Première République na Deuxième République ari abantu biganye mu maseminari. Biratangaje cyane abantu bahuriye izo za Kabgayi, bahuriye n'ahandi, ku buryo nyine usanga iyo ubisomye usanga amazina agenda agaruka ari ay'abantu bahuriye muri ayo mashuri. Ubwo rero ibyo ngibyo ibyo ari byo byose, kuba abantu nyine mu minsi ya nyuma harabayeho icyo kintu bavuga ko ari ukwikubira kwa Gitarama, nabyo ni ibintu nyine kubera ariya makimbirane yose twagiye tubona, abarwanashyaka basubiranamo n'ibiki byose, ni za referense nyine zo kugira zo kujya hamwe n'abo wumva wizeye kurusha abandi, cyane cyane ko no mu ibyo bihe hari abantu benshi gusohoka za universite, bahise bajya muri iyo myanya, hanyuma akaba ari bo nyine icyo gihe banagaragaraga. Usibye ko igihe cya kudeta kije, abo bantu bose bahise babafata barabafunga, baranabica muri prison nyine nyuma ya 73. Tuzabibona bishe n'abasirikare benshi barimo abitwa bazinjishi, abo ba Nyamwasagarikani n'abandi nabitwa ba Siridiyo n'abandi benshi cyane bo muri Nduga batari bafite aho bahuriye na politiki. Mu by'ukuri ibyo byarabaye, urumva ibyo tuzabiganira nitugera mu by'ukuri kuri iki kibazo cy'ingabo ntekeza ko yari nka introduction ikomeye ibintu mu mateka yabyo. Akandi kantu wenda umuntu yabaza, kuko harimo n'abakibajije, baravuze bati mu byaha Kayibanda yakoze hari ukuzamura abasirikare batoya akabaha imyanya minini, kandi ngo atabaye Habyarimana. Aha bavugaga Bizimana ubanza na Seyanga niba nibuka neza, nagira ngo ugire ikivuga. Kuba ni muri iyo guverinoma ya nyuma nyine nibwo Seyanga yagiye muri guverinoma, ndetse na kapiteni Bizimana André wari umunyagitarama, nawe akinjira muri guverinoma. Seyanga yari Munyakibungo, ndetse ahubwo Kayibanda yari yabanje guporopoza uriya Rwagafirita. Yego, Rwagafirita ntiyabifata, kubera ko urumva nk'uko nababwiye ukuntu za kudeta zagiye zitegurwa, ntabwo zateguwe guhera muri 1973 gusa, mbere hose byari biriho. Noneho ubwo kubera ko Rwagafirita yari azi ibihari nyine, ubwo ngubwo yanze kubijyamo, nibwo Seyanga niwe mwaka turi mu mwaka niyo muri 72 yego, komeza. Niyo guverinoma ya Kayibanda. Donc ubwo haza nyine Seyanga, ni nabwo uwo kapiteni Bizimana Gitarama nawe yashyizwe muri guverinoma. Noneho hanyuma Habyarimana nyine akavuga ngo Kayibanda ngo atabanje kumugisha inama, ku buryo nyine nabyo byabaye
ikibazo avuga nyine ko ko perezida yabikoze bitamushimishije, ngo abo basirikare n'aba ofisiye nyine nawe nka minisitiri de la defense yagombye kubanza kugisha inama. Ariko ibyo ni ibyavuzwe nyuma ya kudeta, amaze gukora kudeta mu by'ukuri ntabwo yabivuze mu gihe ari minisitiri, mu gihe yego byavuzwe nyuma ariko gusobanura impamvu ari ugusobanura. niyo mpamvu navuze nyine ni ibintu abantu benshi muri iki gihe bakunze gufata propagande yo muri za 73 nk'ivanjiri ntibabyanarize, kandi ibintu byinshi byaragaragaye na n'ubu bikigaragara ko ari ibintu by'ibihimbano. Afite ni propagande bakoze kugira ngo bajustifie iyo kudeta. Ni uzi ko banabijyananye na bya bindi byo guhindura constitution, naho inyandiko bakoze nayo ni inyandiko abantu bakurikira ibya politike bagombye kujya basoma. Ni inyandiko yanditse ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa 9 muri 2013, ibyo yise imbazi y'ihindura ry'itegeko nshinga rya Repubulika y'u Rwanda. Nibagaragaza nanone agaragaza nyine ko uko bahinduye constitution, na Kayibanda yababwiye ko we ibyo guhindura amategeko atabishyigikiye, ariko ko yubaha inzego. Akaba yaranababwiye ko ibintu byo kugira ko bafite assemblée ishobora ifite initiative yo guhindura bayemeza ayo mategeko agahinduka, ariko yababwiye ko we ukwazi nta tegeko na rimwe bimutegeka kuba kandida, nubwo bahinduraga za manda kugira ngo yiyongeze, ariko we yababwiye ko nta tegeko azi ririho rimutegeka kuba kandida. Ibyo bintu rero ni nayo mpamvu nyine nabyo harimo ibintu bya za propagande bikunze kuza bikurikira kudeta, kubera ko icyo gihe nyine iryo itegeko nshinga ryari ryahinduwe, ariko nk'uko mubizi abakandida batangagwa n'ishyaka. Icyo gihe kudeta hari haganyijwe za kongere z'amaperefegitura. Icyo gihe Kayibanda akaba ari naho yari yarateguye disikuru. Iyo disikuru baranayirigishije, ntabwo bayigaragaje, abakoze kudeta ntabwo bayigaragaje, kandi yari mu biro bya perezida Kayibanda, kubera ko iyo bajya kwitangaza wenda ntabwo yari gucisha ukubiri na propagande yabo. Akaba ariho kubera ko icyo gihe nyine Kayibanda yagombaga kuvuga disikuru ayibwira inzego nkuru za Parmehutu, notama ku icyo kibazo cy'impuza cyo guhindura za manda, niba we ku giti cye yifuza gukomeza cyangwa oya. Ariko ibyo bintu yari yarabivuze wowe, ko ababwira ko nyine nta tegeko na rimwe rimutegeka gukomeza za manda no mu gihe baba bahinduye constitution. Tugeze ku urabona amasaha aragiye, ngira ngo nureba ku isaha urabibona ko turangije mu by'ukuri. Nagira ngo wanzure ndetse ntuzani, eske iyo disikuru hari aho umuntu ayivana? Iyo disikuru hari aho umuntu ayivana? Disikuru ya Kayibanda y'icyo gihe yagomba kuvugira imbere y'ishyaka, ntabwo igaragara. Abantu nyine bakoze kudeta ni kireka bo bagize bayigaragaje, ariko ntabwo formera amabungubu ushobora kuyibona, ntabwo. Ariko hari abantu begeraga Kayibanda, baganiraga nawe, bazi ibyo ari byo, kandi
ya munuza mu bantu yavugaga bashobora kuzamuka harimo abantu nka batatu. Fata amasegonda 30 wanzure, isaha iraturenganya. Amasegonda 30 wanzure. Amasegonda niyo asigaye 30. Ubwo nagira ngo nshimire abantu bose twaganiriye kuri iki kiganiro, mbabwire ko kuri Repubulika ya mbere duhagarariye ahangaha tugiye gukurikizaho iby'imvugo zo muri 73 kudeta, noneho n'ubutegetsi bwa Perezida Habyarimana, nyuma tukazagaruka no ku Nkotanyi. Ikintu nagira gusa ngo ndangirizeho nuko iyo umuntu asenga isano riri hagati y'ibyo byose twavugaga, nuko bamwe bateshutswe ku mahame ya revolution, noneho bakaza kugwa mu mutego w'isi byabo bishinga ku kurengera inyungu za elite aho kurengera inyungu za rubanda n'iza leta. Ibyo byose nyine twabinyuzemo, byatangiriye ku bukonde, nyuma haza n'ubushake bwo gucuruza ku bakozi ba leta, abasirikare nabo baza gushaka imyanya ya politike, babona mu bindi bihugu harimo kugenda haba za kudeta. Mu gihe Kayibanda we yashishikarizaga abanyarwanda ko bagomba guharanira inyungu za rubanda no kwizirika umukanda kugira ngo bazamure igihugu. Ibyo byose rero murumva ko aho ngaho ariho hari ipfundo, bien sûr hari n'amakosa politike na tactique atari izo amakimbirane hagati y'abanyepolitike. Hari amakosa ya politike yavuze, ikibazo cy'impunzi, haba kwica b'abarwanashyaka bandi mashyaka bariya ba Runari na Raderi, haba nyine n'ibi ngibi twakomozagaho by'abasirikare, kuryamira amashyaka amwe n'amwe nka za donc ibyo ngibyo byose, ibyo byose ni ibintu nyine umuntu agomba kwanariza. Noneho tuzagenda tunabigarukaho, ntabwo yego tugomba gukomeza tukajya aho ngaho uvuze mu byazanye mu mvururu za 73 na kudeta n'ibyakurikiyeho, ariko ntibizatubuza no kujya dusubira inyuma tugatanga urumuri, tugacana urumuri ku bintu bimwe na bimwe uko tuzagenda bikenewe. Abanyapolitike rwose kiriya gisubizo cy'ibibazo byo mu Rwanda by'akarengane, igisubizo byari byarahawe abakoze revolution bavuga ko bashaka demokarasi muri repubulika. Ubundi ni igisubizo nyacyo, kubera ko igihugu kirimo demokarasi kironuvura ubutegetsi nta mvururu. Iyo muri repubulika muharanira inyungu za rubanda. Icyo gisubizo nicyo gisubizo gikwiye, ni nacyo twavuze kugeza na n'ubu ngubu. Noneho ubu ngubu bikaba byarahumiye ku mirari, utashobora no kuvuga. Nibyo natangiriyeho mvuga ko nubwo tukiri muri repubulika Kagame atarihinduye cyane, ariko ubona ibintu byose iyo repubulika ari ku izina gusa, ariko atari mu bikorwa. Kimwe n'iyo demokarasi, ibintu byose murabyibonera. Igisubizo rero ubundi ku bibazo by'abanyarwanda ni demokarasi na repubulika. Ndagushimiye cyane Eugene rwose kuba wagarutse ku ngingo zimwe na zimwe zifasha abakunzi baradishaka kumva impamvu ubutegetsi bw'abahutu butarengeje imyaka 32. Nagira ngo rero mu mwanya wabo batwumvise ngushimire, nongere ngushimire, basezeranye ko tuzagenda tugaruka ku bibazo kandi twongere tubifurize Noheli nziza n'ubunani kuri bamwe, niba tuzaba tutarongera kuvugana, ariko ntibizatubuza kongera gusubiramo ukubifuriza iyo minsi mikuru myiza.